Ni kaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza nyibisanzwe. Nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose. Uyu munsi rero ndagira ngo mbanze nsuhuze umuntu w'umunsi nyibisanzwe. Uyu munsi ndasuhuza James Sele uherereye mu Bujumbura cyangwa se uri i Burundi, umufana ukomeye cyane ukurikirana ibiganiro byacu aho ngaho i Burundi. Ndagushimiye cyane kuri comment kuma video ukurikirana umunsi kuwundi. Thank you so much James Sele. Uyu munsi ndagira ngo mbibire ibanga mu by'ukuri duhisha cyane twebwe abakobwa, cyangwa se nguhishurire ibintu tutavugaho na rimwe, ibintu duhisha uko dushoboye kose iyo twagukunze. Ibi bintu biragutungura cyane kuko mu by'ukuri ni ibintu utashobora kuba wanatekereza yuko umukobwa yakora iyo yagukunze. Reba iyi video yose mu by'ukuri uranyurwa cyane kandi uragenda uvumbura ibintu byinshi, umenye ikintu abakobwa bahisha iyo bagukunze. Ikintu hano cya mbere ni ikihe? Uzasanga umukobwa akunda kwitegereza cyangwa se kureba social media zawe zose ukoresha, nta kindi aba agamije nuko aba ashaka kugira ngo arebe yuko hari ikintu mushobora kuba muhuje cyangwa se mudahuje. Muri makeya asa nkaho ari umuzamu wa account zawe zose. Nuko udashaka kuba ubitekerezaho kano kanya, urare ubimenye yuko umukobwa iyo yakwishimiye account zawe zose ukoresha, Facebook, Instagram, even na WhatsApp, ikintu icyo ari cyo cyose ushobora kuba ukoresha, umukobwa asa nkaho agitata, niko bavuga simbizi, asa nkaho akirarira izamu, arakureba akakwitegereza, akareba n'ibiki ukunda kureba, n'ibiki ukunda guhugiramo cyane kuri social media. Muri makeya ni ikintu ushobora kuba utaruzi ariko ugomba kumenya kano kanya yuko birirwa kuri account zawe bashaka kugira ngo bamenye n'iki ukunda, n'iki wanga, n'iki mushobora kuba muhujeho kugira ngo baze binjira mu buzima bwawe, utari wanamubwira yuko umukunda cyangwa se utari wanamubwira yuko hari ikintu kikurimo. Mu by'ukuri ni uko amara umwanya uhagije cyane areba account zawe zose. Uzasanga rimwe na rimwe na liking cyangwa se agashyiraho comment. Ni ikintu rero gitangaje cyane kubona umuntu mu by'ukuri utazi cyangwa se utari wanavugisha n'umunsi n'umwe aza akirirwa ku mbuga zawe, wowe ukora ibyo ukora byose ariko utazi umuntu wihishe inyuma. Tuba tumeze muri makeya nk'aba spy, sibyo? Ya icyo ni ikintu cya mbere gitangaje cyane udashobora kuba waruzi ku bakobwa iyo bagufitiye urukundo. Ikintu ahangaha cya kabiri ni ikihe? Udashobora kuba wanatekerezaga nuko iyo umukobwa yakwishimiye bimwe bidasanzwe, uzasanga muri telefone ye huzuyemo amafoto yawe. Uzasanga amafoto yawe yose y'ingeri zose mu by'ukuri niba yakwishimiye yuzuye muri telefone ye. Uzasanga mu cyumba cye niba yagize n'amahirwe akajya kuri kuya imprima, uzasanga yayujuje mu cyumba cye, uzasanga ari muri pipitre ye, ahantu hose mbese hashoboka ashaka kuba anafite n'agafoto quelque part mu kazi muri ofisi, nibura afate umwanya mutoya akwitegerezeho umunsi ku wundi. So amafoto yawe ni ibintu utatekerezaga ubimenye uyu munsi yuko yuzuye muri telefone y'umukobwa ushobora kuba agukunda ariko akabiguhisha. Ikintu hano cya gatatu, uzasanga uyu mukobwa nubwo mutari mwavugana, nubwo mu by'ukuri ubona yuko ari umuntu usanzwe uri aho ngaho, akuvuga cyane mu nshuti ze. Iki ni kimwe gihamya ibintu byose yuko yakwihebeye. Yafashe umwanya agatangira kukuvuga mu nshuti ze, mu by'ukuri nuko ashaka kugira ngo nibura ayo makuru ari gutanga muri abo bantu, nibura umunsi umwe azagire chance yuko ubyumva yuko agufitiye amarangamutima. Ya icyo rero ni ikindi kintu utatekerezaga yuko umukobwa yakora yagukunze. Ibi ni ibimenyetso mu by'ukuri bizagufasha kumenya uti ese uriya mukobwa ibintu bihagaze gute. Ya azakuvuga mu nshuti, nubona inshuti ije ikakubwira uko ibintu bihagaze yuko akwishimiye cyangwa se akuvugaho cyane, ya icyo ni ikimenyetso nubwo aba ashaka kugira ngo abihishahishe. Ikindi kimenyetso ahangaha,
iyo umukobwa yakwishimiye ariko afite ikintu cy'ubwoba, guys mubanze mubyumve neza, iyo umukobwa yagukunze ikintu cya mbere arwana nacyo muri we ni ukuba yagira deception cyangwa se ukamuterera iyo ngiyo cyangwa se ukamubwira uti ukamurejecta ukamubwira uti reka ntago bindimo. So kugira rero ngo abihishe kugira ngo yifate ukunguku ibintu byose ndi kukubwira nicyo kibazo baba bafite cy'uko batinya yuko uraza kubarejecta cyangwa se uraza ku you know kutabiyumvamo bigatuma bifata muri ubu buryo ubona yuko butangaje, sibyo? Ikindi kintu ahangaha uzasanga uyu mukobwa akurunguruka cyane, sibyo? Ushobora kuba munaturanye mu rupango cyangwa se muturanye you know ahantu hirya no hino, uzasanga yiyiba arunguruka uhuze nawe amaso uyibaza uti ibi ni ibiki. Cyangwa se guys hari na bamwe baba bafite n'amafoto muri make yaragushakishije kuri social media yarakubuze yemera avanemo flash nibura agufate ifoto utazi nuko byagenze, sibyo? Icyo ni ikimenyetso simusiga iyo umukobwa yinjiye mu rukundo ariko arwanya kugira ngo uzabimenye nibura umunsi umwe. Barakurunguruka cyane aho ushobora kuba uri utanatekerezaga yuko mu by'ukuri hari umuntu ushobora kuba agufitiye amarangamutima. Iryo rero ni irindi banga, n'umufata kurunguruka uzamenye yuko urukundo rugeze kuri level nini cyane. Ikindi ahangaha kijya gusa n'icyo navuze aho haruguru, akoresha uko ashoboye kose kugira ngo agere ku nshuti zawe. Iki nta kindi abikorera muri makeya ni uko ashaka kugira ngo inshuti zawe zimenye uburyo akwiyumvamo. Nubona umuntu w'umuetrange utari unazi atangiye kwinjira muri groupe ariko icyoroshya kureba cyangwa se akora utuntu tw'utugeste hirya no hino, ukabona atangiye kwiyegereza inshuti zawe, ukabona yuko mu by'ukuri iyo umugeze iruhande isura irahinduka, rimwe na rimwe ashobora kuba yakwirakaza cyangwa se akikora ibintu muri make abibona yuko bikwereka yuko atandukanye n'uburyo ari kwitwararika imbere y'abo bantu. Nuko ashaka kugira ngo ubibone ariko aracyatinya, aracyafite cya kintu cy'ubwoba muri we. So aziyegereza inshuti zawe muri makeya kugira ngo arebe yuko zamufasha yuko wamenya yuko akwishimiye. Icyo rero nacyo ni ikindi, yakoresheje inshuti ze cyangwa se agakoresha izawe, icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri ari gukora ibintu bidasanzwe kuko urukundo ruri moto muri we. Ikindi kintu ahangaha ni ikihe, guys abakobwa bagira amayeri menshi cyane mu gihe bashaka kugira ngo bahure n'umusore cyangwa se umuhungu bifuza yuko bakundana. Uyu mukobwa uzasanga yitunganyije neza, makiyaje imwe idasanzwe, sibyo? Ateruye ikintu se cyangwa se azi neza yuko hari ahantu mushobora kuba mwahurira. Uyu mukobwa ashobora kwisitaza ku bintu utanatekerezaga cyangwa se akora ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma paying attention kuri icyo kintu. Agwishije ibitabo hasi, urabona yuko mu soko peut-être murahuye, urabona yuko ari gushakisha ikintu ari kugucaho iruhande, you know, ukamubaza uti nagufasha iki, you know, ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umwegera, ukamubaza uti ibintu byose bimeze neza, what is going on, kombo nawe ameze neza, ni atansiyo ashaka kugira ngo umwegere ugire icyo umuvugisha. Ibi ngibi twatanga urundi rugero hano rufatika, ugiye muri gym urabona uhuye nawe afite za makeup ziri ku rwego rwo hejuru, guys yemeye yitunganyije nubwo azi neza ko agiye kubira ibyuya ariko arashaka yuko nimuhuza ijisho muri makeya umubone yuko hari ikintu cya rukuruzi kiri kuri we ashaka kugira ngo upengeho attention. So azitunganya neza uko ashoboye kose agira ikintu ashobora kuba yagusha hasi kugira ngo muri makeya ugire icyo umufashaho cyangwa se ugire uko watangira ikiganiro wowe nawe. Icyo rero ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko abakobwa bactinga ibintu bidasanzwe kugira ngo babone yuko wabibone yuko bagukunze. Uzasanga umukobwa ahinduranya account zitandukanye, guys kuko ashaka attention yawe nubwo utabibona. Uzasanga hari umuntu muri make ukwandikira
account imwe ugasanga haje iyindi haje iyindi baragerageza bakahindaguranya ibyo byose kugira ngo muri make babone yuko wamuha iyo chance yuko wana chattinga nawe kuko ntashaka kugira ngo akwiyereke kukanya arabihindaguranya ashaka no gufatana numero de telefone y'undi muntu akakohereza message ukibaza uti ibi bintu uyu muntu ko mbona you know ibi bintu ko mbona bidasanzwe ni ibiki ninde uri kunyandikira ninde uri ku you know uri ku liking ibintu byanjye burikanya ya nta wundi ni uwo muntu ushobora kuba warabonye ukaba wibaza uti ni ibiki ariko ibintu byose arabihindaguranya kugira ngo ufunguke amaso umenye ibintu uko bihagaze ikindi kintu hano kiranga umukobwa mu byukuri wakunze umusore usanga ijoro ryose arara yigaragura mu buriri ntasinzira na gatoya ibiryo kugira ngo azabishyire mu kanwa biramugora guys murumva uburyo ibintu biba biteye agahinda nta gushaka kumenya ububabare abakobwa bacamo iyo bari mu rukundo bagukunze ariko ntugire ikintu cya reciproc bahereza biravuna cyane guys biravuna cyane nayo mpamvu ndi kubabwira ibi bintu kugira ngo nugira n'uzabona ari guca muri ibi bintu ndi kukubwira kabisa uzamufashe kuko nta kindi abashaka niyo attention yawe kugira ngo ufunguke amaso ya ntasinzira ijoro ryose arara yigaragura areba ya mafoto navuze ku bikuta cyangwa se muri telefone uzasanga kurya byanze nabyo uzasanga uyu mukobwa atangiye kugabanya ibiro cyane ibintu utaruzi ariko abakobwa benshi bacamo so ni ibintu biteye agahinda cyane sibyo waba warabibonye uwo mukobwa byarakubayeho aho hasi muri comment tubwire ukuntu ibintu biba bihagaze ikintu ahangaha cya nyuma umukobwa akora iyo yageze mu rukundo ikintu kidasanzwe nuko amara iminota itanu cyangwa se icumi atekereza ikintu ashobora kuba yakoherereza cyangwa se akwandikira ikimugora rero kurusha ibindi byose nuko yandika asiba akandika asiba uko ntashaka kugira ngo ubivumbure yuko urukundo rwamufashe sibyo ahubwo aragerageza agaspendiga uwo mwanya we yandika asiba nibura niyo byamucika agakanda send ubona yuko atangiye no kwiyesikiza akavuga ati sorry sinzi uwo nari ngiye kwandikira iyi mesaje ariko yancitse yakugezeho bazakubeshya iyo wabonye iyo mesaje nuko ugomba gutekereza yuko yamaze iminota hafi 30 icumi yandika siba ashaka kugira ngo yihagarareho utazagira icyo ubona yuko yakwishimiye isomo riri muri ibi bintu rero ni ibihe kirazira nta mukobwa utera intambwe bwa mbere yegera umusore kugira ngo amusabe urukundo iyi ni ka ikomeye cyane uzabona ahariyo byamurenze pe yumva ko agiye gusara ibi bivuga yuko mwebwe basore mumeze nk'abahigi abahigi babandi bajya mu shyamba you know uri gushaka ikintu cyo kurya you know so abakobwa tuba turi aho ngaho dutegereje yuko mu by'ukuri muza kuducesinga mushakisha aho duherereye umukobwa rero iyo byamufashe yigaragaza muri ubu buryo akeneye kugira ngo utere iyo ntambwe kugira ngo umwegere umusaba urwo rukundo ya niyo mpamvu nagira ngo mbabwire yuko wabonye ibi bimenyetso umukobwa ari kukoherereza ibintu ari kwikora cyangwa se ibintu uri kumutekerezaho yuko ashobora kuba hari akantu kamurimo nicyo gihe wowe ugomba gutera ya ntambwe kugira ngo umwegere kugira ngo ugabanye iyo depression yifitiye y'urwo rukundo ya ni ibi bimenyetso rero uko nari mfite ushobora kuba ufite ibindi bimenyetso njyewe ntanatekereza kano kanya ushobora kuba warabonye mu buzima busanzwe wansigira aho ngaho uti iki ngiki njyewe narakiboneye kandi mu by'ukuri byarangiye bimeze gutya na gutya wansigira icyo gitekerezo aho ngaho kugira ngo kize no gufasha n'abandi benshi bashobora kuza kureba iyi video ya so niba wishimiye video ntiwibagirwe kwiha thumbs up guys ndabasabye kugira ngo mujye mureba video zanjye muzirangize muzisharinge n'inshuti zanyu kuko nibyo bimfasha kuba YouTube ya suggestinga ama video yanjye ku bantu benshi sibyo kugira ngo baze barebe ibiganiro byiza kandi byubaka mbagezaho umunsi ku wundi yeah so like share ikindi
musikire comment aho ngaho muri comment section aho hasi kugira ngo mu byukuri bifashe cyano kuzamuka umunsi kundi. Naho udare rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao. Bye bye.